tugiye kubasuhuza kandi tubaha ikaze ku mwanya wahariwe iteganyagihe mugiye kugezwaho na Francine Musanganire. Twatangiye kujya mu bihe by'imvura igabanuka bitewe nuko isangano ry'imiyaga ririmo rizamuka rigana mu gice cy'Afurika y'Amajyaruguru. Akaba ariyo mpamvu duteganya ko ku munsi weje ku masaha yo kugicamunsi ahenshi mu gihugu hazaba hari ibicu byiganje, imvura nkeya nayo ikabiteganijwe ariko ikazagenda igwa ahantu hagiye hatandukanye mu gihugu. Ku masaha ya mugitondo turateganya yuko mu gitondo mu ntara y'Amajyepfo ahenshi ariwe hari ibicu byinshi ariko nanone hari amahirwe yo kubona imvura nkeya. Imvura rero iteganijwe ku masaha ya mugitondo mu ntara y'Amajyepfo akenshi kazaba ari imvura y'ibijojoba. Mu burengerazuba nta mvura ihateganijwe ahenshi uretse mu Majyepfo yaho cyane cyane ahegereye ishyamba rya Nyungwe. Mu Majyaruguru y'igihugu ku masaha ya mugitondo ho nta mvura ihateganijwe ahenshi hateganijwe ibicu byinshi ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degre Celsius 13 na degre Celsius 15. Tugane mu burasirazuba turebe ikirere giteganijwe mu gitondo. Mu burasirazuba bw'u Rwanda naho ahateganijwe ibicu byinshi ndetse hari n'amahirwe yo kubona imvura nkeya ni mu gice cy'Amajyepfo yaho, naho mu gice cy'Amajyaruguru yaho hateganijwe ibicu byinshi ariko nta mvura ihateganijwe. Umujyi wa Kigali naho nuko hateganijwe ibicu byinshi ku masaha ya mugitondo n'amahirwe yo kubona imvura nkeya. Ku gicamunsi ahenshi hateganijwe ko tuzagenda tubona imvura nkeya ariko nabwo ikazagenda igwa ahantu hagiye hatandukanye mu ntara y'Amajyepfo y'Iburengerazuba ndetse no mu Majyaruguru y'igihugu niko hateganijwe. Mu burengerazuba igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degre Celsius 26 mu bice bya za Rubavu, igihe mu Majyaruguru ari degre Celsius 24 na 25 zizapimirwa Gakenke, 24 akaba ari Musanze naho hateganijwe imvura nkeya. Mu burasirazuba bw'u Rwanda ku masaha yo ku gicamunsi hazaba hashyushye kuko bazagera kuri degre Celsius 29. Igipimo cy'ubushyuhe nicyo giteganijwe kizaba kiri hejuru yo ndetse naho hateganijwe ko imvura nkeya izagenda igwa mu bice bigiye bitandukanye byaho kimwe no mu mujyi wa Kigali nubwo ho hazapima degre Celsius 27. Nkuko rero twabibabwiye isangano ry'imiyaga ririmo riragenda rizamuka rigabanuka riva mu karere duherereyemo rigana mu gace k'Afurika y'Amajyaruguru. Akaba ariyo mpamvu turimo duteganya yuko imvura irimo kugenda igabanuka ndetse no muri iyi minsi itanu turateganya yuko mu gice u Rwanda ruherereyemo iyi mvura izaba yagabanutse ariko nanone tuzakomeza kugusha imvura nkeya. Reka rero dukomeze tureba igihe izuba rizarasira. Rirasa saa 11:54 za mu gitondo rirenge saa 12 z'umugoroba. Mwakoze, tubifurije kugira ijoro ryiza.